Red Blue JD. Turabigeraho ibyo ngibyo turebe ikibazo n'abakinnyi badahari ikibazo n'abatoza bihagaze bite ariko bona mbere ko tubigeraho Antoine Rutsindura ushinzwe birebana n'amahugurwa muri Ferwafa ubundi ikibazo kiri hehe mu byukuri ibyo byose ni ibintu bigendana nkuko Katauta bivuze bari abakinnyi bari abantu baba barateye umupira iyo niza biri muri za étape de formation no kuvuga umwana akiri umupira akizubwo umusore hano rero ari je tubita ngo naba veteran tukabata bari abantu bagomba gutakara bari abantu baba capitaine ukabaye mahugurwa koko afite ibintu abarabayemo abakeneye uko abyorienta ngira ngo rero programme muziko nayo twatangiye kwinjiramo muziko ejo bundi mwufise ko baruna bise bakudo bararangije ubundi baja bibarangije bajijuri barize ahubwo bari abantu tu agomba kwiga uburyo batagomba gucika iyi societe babayemo kuko no bongera kwiorienta hari akato utavuze niho iyo gahunda nayo ubungu federation nayo yarayifashe ibyo bitabuza ko hashobora kuza n'abandi baturutse ku ruhande batate kuri urwejuru bakinjamo nabo bakazakura ariko tudataye bari abantu bari abantu batakara kubera igice byatinze kuko nkaba bakatauti n'abandi batandukanye ntabwo ari ubwa mbere cyangwa se inshuro imwe inshuro ebyiri bagiye basaba ko wenda nka Ferwafa yabegera kugira ngo baganire barebe icyateza umupira w'u Rwanda imbere ariko ntibite bikorwa kubera iki bitahise bikunda iki kibazo ubwo ngubwo nta sinavuga ko kinakomeye ahubwo iki gihe hari indi programme ibiriho hari indi programme ibiriho ariko bitabuza ko icyo cyumviswe ubwo niba nasubiza n'abayobozi banjye ariko ndacyakora ucyo yabimeze nta programme ivundira indi habari programme ngo nugira harangumbunye na cyangwa na cyo tufata final umushiduka uri muceza muzunga ibyiza no gufata ikintu kimukare wa e kigizari c'est pour ku ngo ubona bakudobaraje tugize imana wabona ba bakatutobaraje ba Olivier ba Jean Mulisa ejo nibyiza buza kuna bagatete basaza n'andi bakaza ni société ni société niko yubakwa icyo giye baje ahubwo uravuga uti aba bakeneye iki urabaho iki akora icyo bagomba kujyaho n'abandi bakagenda bazamukana bakagenda buzuzanya ni za étape Marcel Utagarama uretse kuba usobanukiwe n'ibirebana n'umupira w'amaguru rumunyamakuru ijisho rireba kure rireberera abantu umvise ibyo Katauti yavuze bya Antoine Rutsindura garutseho nibyo Musa yavuze ubundi wowe ikibazo kibona hehe Marcel Ferdinand yewe ari ibintu bakomeza kuzengurukaho Antoine ndetse na wenda namutse barimo kwirengagiza ubu turasa naho twese dutunze amaso isonga ariko mu by'ukuri bo ugera mu nko mu cyara abana bakakubwira bati n'ubu twanahoranye nabo zarubaza batubwira bati kuki muhera i Kigali kuki muhera mu mijyi umuntu akibaza nabo batoza Antoine arimo avuga nisho barimo kubaha kugira ngo bajye mu cyaro gushaka y'abakinnyi kuko ubundi nibwira ko ikibazo atari abatoza ikibazo kugeza ubu ngubu n'abantu be abakinnyi benshi bagombye kuboneka bakina umupira kuko hasi ni baba benshi bazazamuka ari bakina umupira ariho tuzavana za ntoranywa nziza zajya mu Mavubi meza yajya no muri Kane birashoboka ariko kugeza ubu haniyongereho noneho nibiri n'amahirwe ko hiyongereho umurenge Kagame Cup kugeza ubu mbibaza igihugu cyose nidukomeza kureba tukareba isonga yonyine gusa ntituzagera tukabura n'isoko y'abakinnyi Antoine dufashe nk'umutoza uhugura abandi batoza misiyo babaha kugira ngo bashakishe abana benshi bakina umupira w'amaguru wenda nibi naba ngombwa n'iyo porogaramu bavugaga yo gushaka abaprofesiyoneli nuko nabo nyine abo barimo bagenda bagaruka mu Rwanda babongeremo babandi bamaze kuba macuwa nka ba Jacques Tuyisenge bafate nabo ngabo Katauti yavugaga ati ngiza iyo ushatse n'ahandi hantu hahandi ubona ufite icyo nk'uko byakozwe muri 2004 ntabwo burya twari dufite isonga ntitwari dufite under 17 habayeho organization nziza icyo kintu byonyine n'ikibazo gihe ngibona ahantu ko muri base piramide yacu ngira ngo ni umutoza Eric Nshimiyimana ujya akunda kubivuga piramide yacu isa
n'ahicuritse n'ukuvuga ngo amaclub nkaho yakarukirise muri babakinyi baturuka mu byaro no mu mirenge Kagame Cup bahubwo bacunga abakinyi b'excellence muri national akaba aribo batwara muri za club zabo nikuze niuza kubisubizaho katauti no mutoza arabikubwira ndibwira ko iki kina akemeranywaho nange kugeza ubu batwerekeye programme y'abakinyi banatubwira nibi nashoboka niba bafite n'imibare y'abakinyi bari mu cyaro abo b'imyaka 15 17 bakina umupira kuko de kugira ngo tubone amavubi meza niko tugira hasi baze nini ya Antoine reka itagire cyabisubizaho Marcel utinze uhishiwe ubu hari programme iriho yaranatangiye kuva mu kwezi mu mpera z'ukwezi kwa 9 ya ministeri y'amashuri ifatanyije na ministeri y'imikino hamwe na Ferwafa justement irebirebana n'umupira w'amaguru twakoze pilote dufata ibigo by'amashuri tutirengagije ubu dufite abana benshi kuturuka mu mwaka wa mbere kugeza muri za 12 n'ubundi mu masegonderi ariya makuru ubu ubu mu Rwanda ubu tuvugana twakoresheje amarushanwa ibigo 24 byari byabanje kugenzurwa bifite n'ibibuga aho ushobora kumaze kucyatuye ibigo 24 byagenze gute ni pilote ibyo bigo ugasanga bifite n'ibibuga ayo makipe uko ari ibigo 24 byakoze birangije turunwa ku buryo ubu ngubu amakipe abirabiri muri buri zone ko twabikozemo zone enye amakipe abirabiri ubwo ni amakipe 8 ubu ngubu agiye kuzongera ahurire hamwe yongere akore ubwayo nanone akandi gaturumuwa ariko abantu bari kugenda badetekta utufiyo detection izagera hehe nibyo mukanya komisiyo Musa akomojeho iyo detection izaduha kubona abana kuri programme dufite abana 300 abana 300 bazakora mu cyakinda kubwiye isonga nouvelle formule izakora andi masonga 12 bishaka kuvuga amasonga 12 twabishyize muri ligue esheshatu ayo masonga urimo urabyumva ayo masonga ayo masonga 12 bimwe mwajyaga muvuga ngo ekipe nationale ikina nda 17 bari rukanse na marushanwa y'abana ariho naki uwo muti urumva ko rugiye kunyura abo bana batinda gutindura kugira ngo twute tubyare bihumye se genda gahoro genda gahoro itonde Marcel itonde twumvikane genda gahoro Marcel genda gahoro ibintu tekinike turaziranye nge nawe turaziranye none urayizi pe oya oya itonde ikorwa bizashirwa mu bikorwa imyaka ingahe Marcel none Marcel ikibazo cyawe ikibazo uvuze ko muri football nimwe mutinda muri inyuma cyane buretse twumvikane ubu none urarwaye buretse none urarwaye urashaka gukira bagutera icupa rya penicillin n'itupa hari kiri turagendera kuri kiri itonde ni gahoro gahoro ntabwo none ushaka guhita ufata ubu si urashaka kumva ubu ko imvura gukigara gwe mu Rwanda rwose hari aho gona itaguye ni ukugenda gahoro kukagira aho ugera itonde maze gusona umvire ako kantu ukuntu gateye abo iyo ubu ngunda kugura ko mu kwezi kwa ubu none abo bana tuma ko atari musoga 12 mu kwezi kwa kabiri amashuri natangira ko nibwo azatangira kalandiri turayifite urubwo ko turi kumwe na ministeri y'amashuri ayo iyo championa izongera itangira amakipe 12 noneho akorero arero tu aho turashaka kurwana kuki turashaka kugera kuri fréquence umwana agomba kugira imikino runaka akina baba nani bakina championa bizarengera mu kwezi kwa 8 mu kwa 8 azaba atangiye nanone indi ya 15 sibyo aho uri murabaza ngo baba nani bamara gukora bizagenda bite ubwo ni ukuvuga ko ejo noneho umwana azajya serikisonwa mu marushanwa yakoze nuko azajya abanza kubipiganwa mu Rwanda habona tubona kujya gupiganwa hanze kuko ko nana ntabwo ari kujya gutoragura umwana ubonetse n'iki n'iki urumva ko igihugu cyose abana bazaba ariyo bivuga ngo gahoro gahoro tuzaba tugenda twongera bave ku makipe 12 ajye kuri 28 kugeza igihe tuzakura ligue uti nange bazagenda gute abana bamaze gukura hazajyaho amategeko ashaririye aho niho noneho buri kipe ya premier division na deuxième division igiye kuzatunga ingimbi kuko abana bazagira aho basohokera
urumva ni programme urumva ni programme isushanye igaragara none uvuga uti abana bamaze kugira imyaka irenze aha bavuye muri under 17 none barakurira he bagiye gukurira muri deuxième sport bagiye gukura mu deuxième ya itensere deuxième sport bitewe n'aho abana batuye abo nabo ngira bakore amarushanwa yabo uti none hari ikindi kintu cyabaye nanone ikintu cyapfuye hari abana bakora ntabwo abana bose bagarukira umupira hari abana bajya muri za université ubu mu Rwanda dufite université 38 umukubwa ko disi mu myaka ibiri competition universitaire nazo tugomba gutangira kugira ngo umuntu ukomeje universite agira hana akomereza competition universitaire muragira ngo dusize nzira zindi Marcel ndetse na Marcel reka tujye kwa Marcel Marcel uranyumva reka wenda ngewe reka tujye kwa Katauti Katauti reka tubanze tujye kwa Musa reka nkomplete nuza Antoine abwe programme bafashe antuza yo gushyira mu mashuri interscolaire muri iyo programme niho dushaka gushyira ingufu cyane ariko tutaretse noneho na programme y'amasantre santre ubu ngubu hari gahunda yo gukora yo kwiyandikisha kugira ngo bazahabwe ibyangombwa amasantre tumenye niba yujuje ibyangombwa nayo azajya ahura cyane cyane mu biruhuko bikuru hazaba hari championnat y'amasantre ni ukuvuga ngo umwana azajya akina mu ishuri akine muri centre urumva azagira imikino myinshi ku buryo bizagira icyo bitanga hanyuma hari n'ikindi kintu kuri gahunda kirimo gutekerezwaho Marcel yavuze ngo ko bitinda hari ikindi kirimo gutekerezwaho burya programme habaho programme y'igihe kirekire hagabona programme y'igihe kigufi uwari ikintu kirimo gutekerezwaho turimo kubyandika kuko burya programme cyangwa projet ugomba kuyandika kugira ngo abafatanyabikorwa nuyibashyikiriza ko byinshi biba bishaka n'amafaranga ubu turimo gutekereza ukuntu twandika programme tukegera WDA cya kigo cy'ubumenyingiro tukegera REB tukegera Minispoc nk'abafatanyabikorwa bacu noneho turimo gutekereza ukuntu twakora selection y'abakinnyi nka 20-25 none nk'uko nkanjye niba igihugu cyaranyohereje wenda kujya kwiga ubuganga bwa siporo South Africa igihugu cyaranyishyuriye cyishyuriye umuntu kujya kwiga IT kubera ko mu Rwanda wenda amashuri cyangwa abarimu urwego u Rwanda rushaka kugeraho rwa IT hano ntago barutanga ariko hari aho babitanga hanze turimo gutekereza rero ukuntu twakora mu mpera za 2018 kuntu twatekereza abantu nka 20-25 abana b'indobanure twajya gushyira mu mashuri cyangwa mu marerero y'i Burayi byarakozwe muri Senegal ihita ijya muri Mondial byarakozwe za Cameroon za byarakozwe muri bihugu bya Afrika y'iburengerazuba reka noneho abo bana nimba tujyanye abana batarengeje imyaka 17 urugero ni ibintu turimo gutegura icyo cyaba igisubizo cyihuse kuri Marcel ku gusubiza Mvubi kuko babana 25 nibura tuvuge ko 15 bashobora kubona amakipe Burayi mu deuxième division cyangwa première division noneho abo bana nibo bazagaruka bagira ikipe bakina mu gipe y'igihugu nk'uko kandi bigenda Marcel avuga ko ibintu byatinze Antoine Rutsindura akavuga ati ni buhoro buhoro nawe Musuka avuga ati birimo gukorwa reka tujye kwa Katauti wabaye umukinnyi uburi umutoza Marcel waravuga ko byatinze muri Ferwafa bakavuga ko ibintu ari kugenda buhoro buhoro uwo bisobanura gute Katauti Katauti ntabura kuboneka ariko reka nsomeye ibitekerezo bya Mbonabucya Desire yongeye kohereza yagize ati Ferdinand ati kiri igitekerezo yohereje ati nibyo u Rwanda rwasubiramo ibintu nayisomye cyane avuga ati ni ukuvuga ko nirebe neza ati Ferdinand urareba ikibazo gihari nuko hari abantu birengagiza ibintu kandi byaravuzwe inshuro nyinshi Katauti wagarutse
Katauti? Aya narisi niyo mvuga ni abantu birengagije ibintu kandi babizi kandi bazukuri Nyereka ndangizi message ya Desire Mbonabucya nyisubiremo ati Ferdinand urareba ikibazo gihari nuko hari abantu birengagiza ibintu kandi byaravuzwe inshuro nyinshi ni gute wambwira ko nka federation ibaho itagira directeur technique abantu bakicecekera nkaho nta kintu bibabwiye ubwo se bumva gahunda ziterambere zakorwa gute none se ministeri nta byizi Ferwafa se nta byizi nibyibaza ni ukuvuga ko ibyo byiterambere ntacyo bivuze ku bantu babirebera bakicecekera gusa nk'umugihe cyacu directeur technique directeur technique ntiyarariho ariko hari umuntu nka Jules Kalisa washoboraga gukora imirimo itatu cyarimwe kandi akayikora neza ariko ubu urareba abasekretari jenerali bakurikiyeho urebe uzahaguruka akajya kubibuga akajya kureba abakinnyi agakora contact ugasanga ni ikibazo kuko nka Jire yanafataga urugendo akaza kutureba ino twese tugakorana inama tukiga ikigiye gukurikiraho ariko ubu wapi ntibikorwa katauti iyi ni message no butumwa bwa Desire Mbonabucya yohereje nicyo twagarukagaho Marcel avuga ati byaratinze ariko muri Ferwafa akavuga ati ibintu bigomba kugenda buhoro buhoro uwo bisobanura gute nk'umuntu wabaye umukinnyi ukaba uri umutoza nibyo n'ibintu byakunze kuvugwa cyane ariko ikibazo bye aho nagaruka kuri cya kibazo nyine niba tudatekereza ko abakinnyi umupira aribo bagomba kuzamura ntabwo wajya kugusindukira kuri directeur technique kuko uwo directeur technique ubundi agomba kuvanwa muri ba bantu bazi umupira neza ko directeur technique n'ubundi ashobora kuba umutoza hari igihe bigorana hari igihe birukana umutoza akaba directeur technique wenda mu gihe bagishakisha undi mutoza directeur technique agafata izo nshingano so mu gihe bataraha agaciro abakinnye umupira bumve ko aribo bagomba kuzamura aribo bagomba gutoza nta kuntu batekereza kuba bashyiraho tekinike cyangwa se ngo bategereza perezida directeur tekinike afite ikintu kinini afasha ikipe yaba amaklabu cyangwa ikipe nasiyonali cyangwa umupira mu gihugu muri rusange hari ibintu bibabaje kubona u Rwanda aho twari tumaze kugera ni example noya mu myaka yose nakinye mu Rwanda yose sinzingira ngo nigeze kumva rimwe nabyo ntabwo ndi shuwa ko Aloyse Kanamugire ari directeur technique igihe kimwe ariko ntakubeshye igihe cyose igihe gihugu njyamfatiraho cyane cyane mu gihugu cy'u Burundi kuko nicyo kiri hasi yacu ni ku gihugu kigeze kiba kijya hejuru y'u Rwanda ariko imyaka yose igihugu cy'u Burundi kiba gifite directeur technique ni kubera iki ni kubera ko baturusha kumenya umupira ni kubera ko bawumva kuturusha ariko wareba nanone ugasubira inyuma ama ekipe yose y'u Burundi hafi ya yose 90% yose atozwa n'abakinnye umupira tukumva ko ibyo imyumvire yacu niyo iratandukanye niyo mpamvu muri iki gihe niyo mpamvu bigeze igihe mu Rwanda tubona n'abatoza 100 bavuye hanze umuntu yicaye agatekereza ukareba ibyo bintu byose tumaze umunsi mu Rwanda dufite abatoza batanu batandatu mu makipe yo mu Rwanda abatoza muri Tanzania noneho Masudi agiyeho tuzagize abatoza babiri b'abarundi muri Tanzania ariko twe turi hano gusa kuko ba bandi bashaka abatoza bo hanze icyo kintu bakimenya abayobozi b'umupira w'amaguru cyangwa bashinzwe guha amahugurwa abatoza nta kipe nimwe yo hanze izapfa kujyana umutoza hanze bakareba parmaresi ye mu mupira w'amaguru yakinye he yakoze iki noneho bakabona gutekereza kuba bafata uwo mutoza bitandukanye na hano iwacu so kugira ngo umuntu atekereze
directeur technique nago byoroshye kuba yatekereza directeur technique atabanje gutekereza kugerekeranya n'abatoza ko directeur technique ubundi agomba kuba ari hejuru y'umutoza. Ngenda ngira ngo mvuge Désiré icyo avuze cya directeur technique ni ngombwa, ni umwanya uri aho ngaho wihariye na FIFA igira itangaho recommandation ko uyu directeur technique agomba kubaho. Ahubwo njyewe ibyo ari byo byose nko nk'urebye ku batoza, sibyo? Abatoza mu Rwanda ubu ngubu ngira ngo Antoine yamfasha, nibwo twagira abatoza bafite ama licence A, ubu turabafite kubera ko nuza amahugurwa arimo gutangwa, arimo gutangwa. Ntabwo turimo kuvuga tuti wenda abatoza ntabwo bagomba kubaho kandi bakagira izo diplome zikenewe no hanze, kugira kuko mu hanze ntabwo ushobora kuguha akazi udafite nibura licence A, urumva? Nizo rero turimo kurwana nazo kugira ngo abatoza bacu bazigire, noneho ku buryo niyo hano yaba nta kazi afite ajye gushakisha muri Tanzania, azi gushakisha Uganda, ajye gushakisha Burundi, kuko nabo bazina. Kera nta mukinnyi wacu wajyaga gukina muri ibi bihugu twegeranye, ariko ubu ngubu ari muri Kenya. Urumva ni ibintu, ni plan. Burya ikintu kitugora twebwe muri Afrika ni planning. Nuko planning ariko iyo planning ukavuga ati mu myaka iyi aba batoza bazaba bageze kuri licence runaka, urumva ikenewe muri Afrika, ikenewe ku isi, ukabigeraho burya uba warakoze. Hano hari ibitekerezo byinshi cyane, ni byinshi cyane ku rubuga rwa Facebook rwa Radio Rwanda. Witwa Ndagije Imana Emmanuel yagize ati Marcel avuze neza, nibamanuke mu cyaro barebe abana bazi umupira barusha abo mu mijyi. Urugero muzarebe uko igikombe cy'umurenge Kagame Cup gitwarwa n'umurenge w'icyaro. Mu cyaro hari abakinnyi ariko ntawe ubakurikirana, nicyo yitekerezo yatanze. Mu gihe uyu witwa Telesphore Shumbusho yagize ati imikorere ya Ferwafa igomba guhinduka, hari byinshi bipfa. Isongano yo gutsindira kujya mu cyiciro cya mbere bakayisimbuza Kiyovu ni ukwica abakinnyi mu mutwe. Mu gihe witwa Claude Muhiro yagize ati umva rutsindura ibyo uvuga by'abana turabimenyereye, gusa umubabara abanyarwanda dufite kubera amavubi Imana izababaza Ferwafa. Ubwo murabeshya bande, uje wese yiyamamaza ngo amarushanwa y'abana ariko agahangwa no kugera muri iriya nzu byose bikibagirana, nicyo gitekerezo yatanze. Wenda Antoine, turebye kubirebana no gutoza amavubi cyangwa se n'abandi bakinnyi muri rusange, abatoza muri rusange, ubundi umutoza w'amavubi afite izihe nshingano? Nk'uko bivuze umutoza w'amashingano, inshingano ze zambere no kugeza ikipe y'igihugu ku rwego aba yasabwe n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda. Ni ukuvuga ni kalifikasiyo muri Coupe d'Afrique, bagira biza etape hari ya mbwa batuye umunsi ni kalifikasiyo, uzagarukira muri TM ubundi tuzagarukira muri kate batino n'ubundi gutwara igikombe. Ni ukugeza kurashoboka ikipe y'igihugu, ariko noneho agakurikirana no hafi abakinnyi bo muri shampiyona iri mu gihugu kugira ngo abone uburyo kuri iyo selection. Reka duhite tujya kwa Katauti. Katauti, hari bamwe batekereza ko no kuba amavubi atajya muri ayo marushanwa akomeye nka za kani n'andi kandi hashize igihe kinini cyane, binaturuka ku birebana n'ubutoza. Aho ngaho kuba warabaye umukinnyi ukaba warinjiye mu bintu by'ubutoza, aho iki nicyo gisobanura gute? Kuri njye ntabwo navuga ko n'abakinnyi dufite, ushobora kuba wenda dufite bake bafite bari ku rwego wenda rutari hejuru cyane, ariko kuri njye iyo ufite abakinnyi batari ku rwego rwo hejuru ukagira umutoza uri ku rwego rwo hejuru yagira icyo abamarira kubyerekeranye no kuba uyu mutoza shobora kuvuga abantu bagatekereza ibindi, ariko ntabwo ari ubwa mbere mbivuze. Najyaga mbivuga naratangira n'iby'ubutoza mu myaka itandatu ine ishize mu Rwanda. Nabonye umutoza umwe wari
yashoboraga kugira ikintu atugeza atugezaho cyangwa se yashoboraga gutanga icyizere kuba yagira ahantu yageza ikipe y'igihugu y'u Rwanda kuko abakinnyi yari afite benshi nibo bagiye ari ubu ngubu ariko nyuma ye abandi bose nk'aho babazanaga kugira ngo bige yigire ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda impamvu mbivuze uriya mutoza yirukanwe yitwaga nari minisitiri nta kuntu wafata umutoza uvuga ngo ndashaka kuzamura abana ufate umutoza w'imyaka 29 umuhe umukinnyi imyaka 25 uyu mutoza azamumarira iki nawe ugeze muri kariyeri ye y'umupira ntacyo yimariye mu ishuri kereka niba yaragiye mu ishuri y'ubutoza gusa avuyeho uzanye undi mutoza urebye palmarès ye mu mupira wenda hari icyo yakoze ariko wajya mu butoza nta kintu na kimwe yari yakora ugashaka guha ako kazi umuntu utaragira wenda n'ikintu wavuga uti uyu muntu yakoze ikintu runaka ubundi udafite abakinnyi benshi beza gushakisha umutoza mwiza uyu mutoza yigeze gukora iki n'iki uyu mutoza yakoze iki n'iki turebye abakinnyi dufite yagira icyo atumariza noneho ikibanda kuri uwo mutoza usanga hakorwa iki icya mbere ni uko bareba cyane ku bana bakiri bato bagategeka ko amakipe yose agira jinyoro ko ushobora no kutagira ayo masantire ariko kuba ekipe ifite jinyoro ni ikintu gifasha cyane amakipe kuko n'i Burayi bahera kuri za kade kandi buri kipe ifite amakipe 4-5 so bahereye kuri jinyoro buri kipe mbere y'uko ikipe nkuru ikina ikipe jinyoro zikajya zihura nazo bagakomeza gutyo abakinnyi abana bagakura bari gukina atari zo gusa bitoza banakora n'amamaci icya kabiri kuri njyewe mbona ko cyagira ikintu gifasha cyane umupira wacu kuzamuka byihuse ni uko bareba ukuntu bazamura umubare w'abanyamahanga mu mupira wacu ariko noneho ba bandi bashoboye kuko kuri njye n'igihugu cyabyungukiramo ushobora kuzana umukinnyi ukavuga uti umukinnyi w'umunyamahanga kugira ngo akine agomba kwishyura wenda ibihumbi 50 ni egizampu nanze umupira urazamutse n'igihugu kigira amafaranga kinjiza kuri ba bakinnyi bajya gukina mu Rwanda urumva ko ku mpande zose ari inyungu ku gihugu no ku mupira wacu ikindi nk'uko mesaje ya Desire yabisobanuraga bareba ukuntu bashyiraho direkiteri ku kinyike aho kugira ngo bazane wenda umutoza udafite icyo yatumarira bashaka umutoza uri hano niba bavuga ko dushaka gutegura bashaka abatoza hano abatoza barahari bashaka umutoza bamushyireho ategure noneho direkiteri ku kinyike aze kumufasha kugira ngo bategure abana bakiri bato cyangwa abakinnyi b'imyaka iri imbere ku ruhande rwanjye reka Antoine yagiriye icyo abivugaho Antoine urumva ibitekerezo byose uko bigenda bitangwa ni byiza ni ibintu byo gushyirwa hamwe ntutekereze ko iyi radiyo y'igihugu abantu bose barimo barayumva ari abayobozi barimo barayumva ari abashinzwe umupira w'amaguru mu Rwanda barimo barayumva abayobozi b'amakirebu ari nabo bireba cyane barayumva ibi byose birakusanywa bigashyirwa hamwe hagashakwa imiti niyo umuti mukarangubwiwe amasongo waturutse mu biganiro nk'ibi ngibi ese abana bakina bonyine mushaka bajya bakina n'ikigero cyabo kuko ibi ni ibintu byubaka ntabwo ari ibintu byo kugira ngo ahangaha hava ibisubizo by'ibibazo bimwe na bimwe biba biriho reka ko rero kuri kote y'abatoza mu Rwanda rwose dufite abatoza bashimishije ngira ngo urebye nk'igikombe cy'agaciro twakinnye ukora pre-season ukuntu yatewe kugeza kuri 2022 ukuntu shampiyona imeze mu Rwanda
urabona abatoza afite akaka karasa neza urabona championnat ufite ubwo gushimishije umusaruro uri kuva mu batoza urabona umutima wa buri ku kazi abakinnyi nabo urabona bari concentre ariko ni iki ibintu byose ni ugura ibintu abiha iki abiha umurongo ayo murongo igishya cyaje niki turashaka ibi turashaka ibi ubu ngubu uri mu Rwanda dufite ikibazo cyo kwa ngo dufite ikibazo cyo bataka aho program iyo program igaturuka mu centre abo muri centre ko tuti ibyo mukora byose turashaka turashaka bataka hako program yo kwankuraje abo bataka ngira ngo nakutse mu 198 aba France batwara igikombe barafite ikibazo cy'abatsindishaga imitwe bageze kuri finale abafaransa batsindisha ibitego by'umutwe ngira ngo ibitego bya Sudan urumva ni ibintu byo bya programu ibitekerezo ngaha tugize ari byo Desire atanze ari byo Katauti atanze ari byo Marcel atanze na Komiseri Musa atanze n'abandi bajye batwunganira nyiko ko ibyo byose byegeranyijwe umupira ni nta mugabo umwe hari umubyeyi ubyara wa mwana hari umwana uza gukina hari uza mutoza hari uza muyobora hari umuskauti hari uza mujyana burayi nuko ni famiye nini cyane Antoine binavuga ni byiza pe mu magambo ni byiza nyeka ko ahubwo izo programu avuga zishobora kuba ziryamye mu kabatanu muri Ferwafa ariko nge nibaza mpora nibaza zizashyirwa mu bikorwa ryari kuko kugeza ubu ngubu nubwo twakomeje kubica ku ruhande nkeka ko hari imitegurire ishobora kuba itagenda neza cyangwa se hari programu zimwe na zimwe zaba zidashyirwa mu bikorwa uko bikwiye zishobora kuba ziri ahantu nko muri federasiyo kuko nubwo ngubwo icyo gihe bakata uti bajya muri kanye hasonga yabagaho n'amarere ni ikibazo cyo kugira ngo abantu bategure neza ni ikibazo cyo kugira ngo niba wenda ari federasiyo yacu ifite ikibazo bave muri iyo zagara wenda bashake uburyo bashyira hamwe kuko nk'ubu ngubu ukurikiranye neza muri iriya nzu sinzi mu by'ukuri two gukomeza kubica ku ruhande ikibazo niho mbona njyewe kinani Ferwafa yari ikwiye kugeza ubu ngubu yaba ari Ferwafa ariko minisiteri yo nibwira ko igikora bari bakwiye kugeza ubu ngubu aho bageze bagakora imihigo nk'abandi banyarwanda bakatubwira bati porogaramu iyi niyi turimo turayitegura ariko umwaka uyu n'uyu igomba kuba yarangiye dore uzayishyira mu bikorwa n'uyu n'uyu ibyo byose tukajyapfa tukamenya aho tubibaza hari imyaka yigeze kubaho bari bafite umutoza witwa Richard Tadeu w'umufaransa ariko ubu noneho ndibaza ibyo yakoraga ubu ngubu twanegeze gukomoza kuri uyu mutoza wageze kumubaza ku by'umutoza Antoine Hey n'umutoza utoza ikipe nkuru ariko ubu ngubu mu nshingano ze nabonye baramuhayemo no gukurikirana abana ibyo bintu wa mugani azabivamo gute niba hatarigeze tekinike yewe mbona hageze ko Ferwafa bava mu magambo ahubwo bakajya mu bikorwa byaba na ngombwa bagahiga nk'uko izindi nzego zose zihiga urakoze cyane reka tujye kwa Musa reka wenda tuvuge hari igihe abantu twicara nyine tukavuga ariko reality tukayisiga hanze reka mvuge ku kibazo cy'umutoza wenda abantu bavuga bati abatoza buriya abatoza baza gutoza nk'amavubi ni abatoza nyine nibo dushoboye kwishyura igihugu cyacu turakizi amikoro yacu turakizi mbaho urugero hari nk'umutoza watoje nuza Cap Verde nawe yari yashakaga kuza gutoza u Rwanda aza no muri interview hano rwose Kigali ariko bigeze ku mafaranga yasabaga amafaranga 40,000 by'amadolari ku kwezi ese iyo urebye wenda u Rwanda rwari capable cyangwa rwari tayari na gahunda u Rwanda rufite nk'igihugu zitandukanye nyinshi ariko urumva nyine kubera icyo giciro kiri hejuru cyane ntago byashobotse kandi wenda yari umutoza mwiza wabonaga wenda ashobora kugira icyo yatugezaho ahubwo nge icyo ngarukaho wenda Katauti yakomojeho aho kugira ngo umuntu wenda azane nk'umutoza uciriritse utazagira icyo atumarira twakora ikintu kimeze nka college tumaze kugira abatoza beza b'abanyarwanda inama yabaho nk'uko Katauti yarabivuze haba un college y'aba coach
abakayiha amavubi akayanka batoza bane babanyarwanda bakabaha mission bakavuga ati umva tubaha umwaka umwe turagira ngo turebe none uko namwe tubarebe mu bushobozi abo bane Kongo yarabikoze muri cyane hano mu Rwanda batwara igikombe bari bafite college y'abantreneur batoza iwabo ngo bahe ikipe yari nk'abane bafite prepare nyine n'abamwungirije bane bose buri wese afite icyo ashinzwe wenda ubutatwa abantu bazabitekerezaho bakarekora hanyuma Marcel ndagira ngo mubwire ko icyo gihe nta academy zabagaho ariko habaga ama junior numva rero ntuza ama junior amakipe ni ikintu gikomeye cyane ndo nkuvuga ngo amakipe ntago iterambere ry'umupira rireba Ferwafa gusa ntago rireba ministeri burireba buri muntu wese uri muri muza y'umupira naho tugana ku musozo turebe mu mase buri wese amasegonda 30 yonyine twibaza iki se urwanda rwasubira muri kandi ntirwasubiramo byakorwa bite mu masegonda make cyane 30 duhere kwa katawuti Hello. Funga radio kugira ngo twumvikane naho za tugana ku musozo turebe ese urwara rwajya muri ka rwazasubira muri kani niki kihutirwa giguye gukorwa mu masegonda 30 dusoza kuri njye cya mbere kihutirwa ni kwanza gahunda muri mu bayoboye umupira w'amaguru mu Rwanda ikindi selectionner wao wese bazaha izo nshingano hamwe rimwe na rimwe hazaza nubwo tutabivugeho cyane byo kujya binjirira mu bantu kanakagomba guhamagarwa mukuru nakagomba guhamagarwa ibyo nabyo bikavaho ariko kugira ngo ibyo byose bizagira icyo bimara muri iriya nzu hagomba kugira ikintu gituruka hakagira gahunda murakoze cyane tujye kwa Marcel ikintu kigomba gukorwa njyana bikunda yego Marcel Marcel uri ku murongo ariko turamu Antoine tujye kwa Antoine mu by'ukuri ni ugufata ingamba cyane cyane nk'ingamba ubu ngubu dufite muri rusange mu bikorwa kandi zigashyirwa mu bikorwa ku gihe kuko ingamba ziriho mbona ari nziza ikibazo gisigaye ni ukuzishyira mu bikorwa kandi bikagendera ku gihe naho ibirebana n'ibitekerezo batanze namwe abanyamakuru kandi mukaba hafi ntimukajya muca ku kuri ukuri mukureba kandi kuva twabona ijambo ryitwa kwigira nkeka ko buri munyarwanda asigaye yumva ari responsable ibyo ari gukora akumva ntabyahandi uba ugomba kwishakamo ibisubizo murakoze cyane turi kwa musa dusoreze kwa musa mu masegonda make njye icyo mbona byafasha Amavubi gusubira muri kane ni uko gahunda ziriho zashyirwa mu bikorwa kandi zigakurikiranwa hakabaho gahunda ihamye kuvuga turava he turajya he birimo gukorwa nande birimo gukorwa gute mu gihe kingana gute kugira ngo habeho ikintu cya evaluation buri gihe tugeze he tugire gute abakinnyi aba naba habeho nuza database cyangwa sinzi ukuntu nabivuga mu kinyarwanda database y'abakinnyi bacu b'abana noneho bakurikirwe bagire hanyuma ikindi abanyarwanda bagomba kumenya ko umupira buryo utwara amafaranga menshi ari byo mvuga ni ntibabirekere gusa leta n'abantu bikorera ku giti cyabo bashore mu mupira bashore mu mupira kugira ngo izo ngufu zose zijye hamwe hanyuma igihugu kigere aho kigomba kugera urakoze cyane dusoreze kwa Marcel yewe ndasoreza aho ngaho Musa arangirije ntabwo nibwira ko ikibazo ari amafaranga kuko n'ubundi tuzi ko hari byinshi ashobora kuba anajyamo birenze byakagombye kuba bijya muri uwo mupira ngo bikaba bifite atavugira hano kuri radio ariko njyewe icy'ingenzi njyewe mbona kigomba gukorwa ni ukuganira n'abo bayobozi bo muri yaba federasiyo n'ubwo musanzwe ngo umupira ngo ntabwo ari federasiyo gusa federasiyo tuyibwe kubera ko ariyo niyo tekiniki habeho kuganira abantu bapfungura ibiganiro kugira ngo ibintu bikorwe n'umuntu umwe
Ibihe byiza mwese. Isi ya none ya none. Menya byimbitse ibigezweho mu Rwanda. Red Blue JD.